zaburi nshya. Ndagira ngo dusome igitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka. Dusome ibice bibiri, dusome wa 16. Ibice bibiri by'ubutumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Luka. Dusome umurongo wa 16. Haranditse ngo bagenda bihuta basanga Mariya na Yosefu n'umwana w'uruhinja aryamishijwe mu muvure w'inka. Imana tugirire neza. Kanongere nsubiremo. Bagenda bihuta basanga Mariya na Yosefu n'umwana w'uruhinja aryamishijwe mu muvure w'inka. Imana rero yacu yahabwa icyubahiro. Ngo bagenda bihuta basanga Mariya na Yosefu n'umwana uryamishijwe mu muvure ariko w'inka. Hari ikintu Imana yamaye kuvuga kwa no magambo, birasaba ko mu cyumva. Ni ukuvuga ngo uyu mwana ntabwo aryamye ku buriri, uyu mwana ntabwo aryamye kuri matora. Byibura uyu mwana ntanaryamye n'ahandi hantu aryamishwa, aryamye mu muvure kandi w'inka. Nta nubwo ari n'umuvure wowe bengeramo ibintu, ni umuvure w'inka. Ikintu rero Imana yambwiye ngo mbabwire, yambwiye ngo mbabwire ngo aho waba uryamimye hose ntago gikuraho icyo ugomba kuba cyo. Ntago mubyumvishe, ndongera mbisubiremo. Aho waba uryamye hose ntago hakuraho icyo ugomba kuba cyo. Kubera ko aho umuntu aryamye, aho umuntu ahagaze, aho umuntu ari ntago hakuraho icyo agomba kuba cyo. Naje gusoma, ndasoma Bibiliya iravuga ngo mu gihe kimwe ngo Farawo arategeka ngo kubera ko yari yamaze kumenya yuko mu Bisirayeli hagiye kuvamo umuntu ukomeye, ngo arategeka amenya yuko kandi hazavuka umuntu ukomeye. Kubera iki? Kubera yuko icyo tuzaba cyo twebwe ntacyo tuba tuzi, ariko Satani n'Imana baba bakizi. Noneho ngo Farawo aravuga ati rero utwana tw'uduhungu twose tuzajya tuvuka bajye baduhotore. Noneho ngo ashaka n'abaganga, arababwira ati rero utwana tw'uduhungu mu Baheburayo mu Bisirayeli nimujya mubona tugiye kuvuka mujye mutwica. Ariko ngo Imana inyura mu baforomo, irababwira ngo abo bana b'abahungu mubareke babaho. Si igitangaza cy'uko abantu bavuga ngo upfe, ariko Imana ikavuga ngo baho. Kuko Imana yivuze ngo baho biba birangiye. Abantu niyo bavuga ngo pfa, nubwo baba bafite ibikwica kandi n'ubundi bitwica byari bihari, ariko yari yavuze ngo baho. Haleluya! Bibiliya yarantangaje. Imana ngo yasanze Ezekiyeli yigaragura mu ivata, ariko ngo iramubwira ngo nubwo nsanze wigaragura gendegetse ngo baho. Imana yivuze ngo baho, nawe uvuga ngo pfa. Yivuze ngo baho, ibivuze ngo baho. Imana iravuga ngo baho, ibwira abahungu ngo mubareke babeho. Noneho ngo babaho. Noneho ngo Farawo uko akomeza kwitegereza ngo akabona utwana tw'uduhungu twidegembya kandi ari uduheburayo, ngo ahamagara abaforomo arababaza n'ibiki mwankoze, kuki mbona utwana tw'uduhungu tubaho, kuki mbona twidegembya, ngo nuko ngo baramubwira bati mva rero icyabiteye Abaheburayo batandukanye n'Abanyegiputakazi. Haleluya! Abaheburayo batandukanye n'Abanyegiputakazi. Mubyibuke, bamwe baravuze ngo yiyise umwami w'Abayuda. Noneho ngo umwami aravuga ngo njyewe icyo nanditse nagize nacyanditse, yaba yabyiyise yaba atabyiyise, icyo nzi ko nuko icyo nanditse nacyanditse. Haleluya! Icyo Imana yanditse ku buzima bwawe nta muntu ufite ubushobozi bwo kugisiba, nta muntu ufite ubushobozi bwo kugihanagura. Icyo Imana yavuze iba yakivuze. ariko ngo abantu barwana. Haleluya!
ngo abantu barwana no gusiba inyuguti yose yanditse iba yanditse. Wavuze ngo amen. Inyuguti yose yanditse iba yanditse kandi ntimubyitiranye. Buriya reka mbabwire, hari umugore ngo uherutse gufatwa asambana, noneho ngo ibyo bintu ngo byari byagiweho, byari byizwe kugira ngo afatwe asambana. Barara ku rugo rwe, noneho baraye ku rugo rwe, mwumve neza, baraye ku rugo rwe, barara ku rugo rwe nk'ariya rwose baruraraho bashaka umugore wafashwe asambana. Noneho ngo bari ukugira ngo batege Yesu imitego. Umva imitego bashakaga gutega Yesu, ariko mwuka byaro bazatega imitego abantu bayitega na Yesu. Noneho ngo baravuga bati umugore wafashwe asambana, ikintu kimubaho agomba kutwicwa ateye amabuye. None twamenye ko Mesiya n'urubingo ruvunitse atazarusatura. None rero ikintu kigiye kumubaho ni iki? Nuko navuga ngo tumwice, nabwo turaba tumwishe, kuko Mesiya atazagira uwo yica, n'urubingo ruvunitse ntazarusaturamo kabiri. Icya kabiri, naramuka avuze ngo ntitumwice, turavuga ko asuzuguye amategeko ya Musa. Basanga kuvuga ngo bamwice arapfa, kuvuga ngo ntibamwice arapfa, ariko Yesu we yari yaraye ku musozi asenga Imana. Ndagira ngo ntangaze ijambo rikomeye. Hari abantu bari kutugambanira, ariko natwe turi imbere y'Imana. Iyo migambi igiye guta agaciro kuko turi imbere y'Imana. Hari abantu ariko bari imbere y'Imana ngo batere haleluya. Kuba uri imbere y'Imana bigomba gukuraho iyindi mitego iyo ari yo yose ngo bagambana, ariko Yesu nawe ari imbere y'Imana hejuru ku musozi. Ngo ari hejuru ku musozi rero, ajya hejuru ku musozi amenya yuko hasi bari kugambana. Ngo abyukira mu rusengero mu gitondo cya kare. Ngo ahabyukiye arahagera, ahageze naho kumbi abafata umugore wasambanye nabo bazindutse, bamuzanye bavuga baterabyukira muri nibature. Baramuzana bamurambikaho, batangira umwigisha, bati mwigisha, nawe ati karame, mu mategeko handitswe yuko uwafashe umuntu asambana bamwica. None wewe urabivugaho iki? Aravuga ati rwose wafashwe asambana baramwica. Noneho baramwica, none wewe urabivugaho iki? Yesu imitego yarayize, yarazi ko navuga ngo ni mumwice nk'uko amategeko bivuga bari bumwice. Yarazi ko navuga ngo ni mumwihorere nabwo bari bumwice. Ikintu cya mbere gikomeye ni inyandiko. Vuga ngo inyandiko. Ikintu cya mbere gikomeye ni inyandiko. Nicyo nashakaga kubabwira ngo Imana yakwanditseho kiranditswe ntigishobora gukurwa. Ngo Yesu arunama. Haleluya. Arunama. None ngo aramanza arababwira ngo ariko utarakora icyaha muri mwe amanza afata ibuye abari w'umutera. Baravuga ngo ibyo ntibihagije. Ngo arunama yandika hasi, arandika ngo Aridofonse, n'igare ry'abandi waraye wibye. Aridofonse ati batambaza n'ipombo, amaguru akayabangira ingata. Arandika, noneho arakomeza arandika, arangije. Noneho reka mbabwire, iyo Yesu yunamye, umva neza, iyo Yesu yunamye ari kwandika ibiri ku rutonde rw'ibiguhiga, ubu ukomerewe. Impamvu ukomerewe nuko Yesu acyunamye. Reka byose amanza byandika abiyature, niyunamuka ibyaguhiga uzabishaka ubibure. Iyo yunamutse Yesu, iyo yunamutse ibyaguhigaga ntabwo ubibona, kuko biba byaranye. Ngo nuko ngo bose ngo uko banganaga baravuga bati se koko mwoka byaramwe turagira dute ko arimo kwandika, kubera iki yanditse kuri ageza ku nyuguti y'inyuma. Noneho reka mbabwize ukuri, twebwe icyo dukeneye nuko Yesu yandika, akandika inyuguti ku buzima bwacu. Kandi Yesu ntutegereza ngo yandike n'ibinyuguti birebire, nashaka yandike kuko yanditse amadeni yagenda, amagambo agashira. Urumva we witegereza ngo yandike byinshi, reka yandike ubushomeri buragenda, ubukode buragenda. Kubera iki? We numusabe ngo ariko koko mwoka. Haleluya. Ntabwo Yesu nicyo nashatse kubabwira ngo icyo yanditse aba yacyanditse. Bariko abantu baraza batari ko mwoka byara ko uri bira bintu yanditse tutabyemera. Yanditseho ngo umwami w'Abayuda,
ariko we bihindure ubisibe ahubwo uvuga ngo yarabyiyise. Ntabwo ibyo turi byo ari byo twiyise, ahubwo nibyo twashyizweho. Haleluya! Ibyo twanditswe nibyo twashyizeho. Noneho Mose rero, Mose umwami ngo ahamagara abagore, arababwira terega ni ukuri abagore b'Abanyegiputa ntabwo basa nk'Abaheburayo, kuko ngo Abaheburayo ngo bagira imbaraga ariko mu gihe cyo kubyara. Ngo iyo ugize ngo ugiye kubabyaza ngo nta mubyaza bakenera, baba babyaye kare. None se ko watubwiye kwica abari mu mateko, watubwiye kwica bavutse? Ndatoya ati none rero nibashaka babe baravutse cyangwa bataravutse, mugende mubajugunye mu mazi, mubate mu mazi. Noneho ngo nyina wa Mose abyara umwana witwa Mose, nyine muramuzi. Noneho ngo amubyaye ngo abona ni keza, kugahisha abona ni ngombwa, ngo ajya akaryamisha, urumva, ngo mu kato akajyana mu mazi. Aho uryamye aho ariho hose, haba habi haba heza, haba abantu uryama bakakubona nabi ukaba uharyamye, ibyo birakurora. Icyo nzi ko nuko Imana yantumye ngo mbabwire ngo aho uryamye ntihakuraho ntihavanaho icyo uzaba cyo. Nushaka uyu mwanya uba uryamye ahantu hatuma urya rimwe ku munsi, ibyo birakurora. Nushaka uba uryamye ahantu umugabo akwiriza ku nkoni kandi ukaba udashobora kumurega, ibyo birakurora. Ariko icyo nzi ko nuko aho uryamye hadakuraho umugambi w'Imana. Haleluya! Aho uryamye ntabwo hashobora gukuraho umugambi w'Imana. None ngo uyu mwana aryamye mwaka kato, ngo nibwo umukobwa wa Farawo yiyumvishijemo ko koga muri pisine cyangwa mu ibasi bitamuhagije. Noneho ngo aramanuka ajya kogera mu mazi. Ngo agezeyo abona kato kareremba. Umva manza nkubwira ijambo rimwe, aho wapfiriye niho aho abandi bapfiriye niho wewe uzakirira. Kandi urumva, aho abandi bapfira twebwe niho dukirira. Wibona ntubone abandi barapfuye bishwe n'uburozi ugira ngo ntago wowe ubwo wariye bwakoraga, ahubwo nuko aho abandi bapfiriye ariho twebwe dukirira. None ngo akatera agaterura, ngo agateruye apfunduye abona mu mwana. Ngo amubonye ngo aravuga ngo ni ukuri uyu ni umwana w'Abaheburayo. Ariko ngo amugirira imbabazi, aragenda aramurera, arererwa kwa Farawo ibwami. Kandi ubundi yagombaga kurererwa ahantu h'amafuti mu buretwa, ariko noneho arererwa aho Imana ishaka ko arererwa. Hari ubwo ibigeragezo byacu bivamo igisubizo cyacu. We ntugakangwe nuko ibigeragezo byaje, ahubwo ibigeragezo, umuntu yiga ibigeragezo bitewe n'urugamba azarwana. Urumva manzu nyumve, umuntu arwana n'ibigeragezo bitewe n'urugamba, kandi umuntu yiga ikosi bitewe n'urugamba azarwana. Si igitangaza ko Dawidi, urumva, si igitangaza ko Dawidi arwana n'intare n'idubu, ni ukugira ngo azatinyuke Goliyati abandi batinye. Yesu nahabwa icyubahiro. Bibiliya iratubwira ngo nuko bagenda bihuta cyane, ngo basanga umwana aryamishijwe mu muvure w'inka. Noneho uyu mwana wari uryamye mu muvure w'inka ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni umwami, ariko igitangaje avukiye mu muvure w'inka. Naje kureba ubwami y'umwami cyangwa se abaperezida, iyo bagiye kujya ahantu hari abantu bamanza kubategurira, sibyo? Abategura aho bazaba bari, abategura abazabarindira umutekano. Yesu we rero ajya kuvuka, ntago abami babateguriraho aho bazaba bari, ariko Yesu we akinavuka yateguriwe n'ugomba kuza mbere y'uko aza. Haza umugabo witwa Yohana. Uyu nguyu avuka aje ngo kuba umuvugizi cyangwa se umuntu umubera integuza yo kuvuga ngo njyewe ndababatirisha amazi, ariko ugiye kuza inyuma yanjye we arabatirisha amazi ariko azagerekaho n'umuriro. Noneho ngo uyu mugabo aravuka. Uburyo Yohana yavutsemo ni uburyo butangaje. Reka mbabwire mwumve neza, burya iyo uzaba ukomeye umanza kunyura mu bikomeye. Ntabwo ushobora kunyura mu bikomeye kuba ukomeye utaranyuze mu bikomeye. Hari abantu dufite bashaka gukomera kandi batamanje gukora ikosa. Dufite abantu hano mu itorero
birirwa bavuga akajya kwiyama. None se ko bakuvuze ukajya kwiyama, ubwo urumva uzakomera ute? N'amagambo kuyihanganira ntubishoboye, none ubwo urumva uzakomera ute? No kwihanganira amagambo byakunaniye, none ubwo uzakomera ute? Ugasanga umuntu ari muri bamvuze, ariko bakuvuze koko mu by'ukuri ibyo bakuvuze ntabwo ari byo, ari n'igihe usanga ari byo. Baba bavuze kuri mugufiya, none se babeshyaga ngaho hindukira ube muremure. Baba bavuze yuko utabyara, ngaho hindukira ubyare. Usanga ibyo batuvuze ari byo, kandi urumva mu gihe ibyo batuvuze ari byo wowe ugatera amahane ngo bamvuze, ariko bakuvuze bakubeshyeraga. Ntibavuze ko ukennye, ngaho hindukira ukire, bahindura amagambo. Ntibavuze, kandi mureke mbabwire, nimubihorera abantu bavuga ibyabo, kuko nta n'ikintu wakora ngo ubemeze. Igikisi uba mugufi y'abaterareshya nk'ubutaka, waba muremure bati se ni muremure ngo azamanura imvura, waba igikara bati ni kazungu, wakira bati kirirata, wakena batera turushya, wabyibuha bati dore uko kingana, wananuka bateraga aragenda ukagira ngo aragaruka. Ese kumbi ni iki wakora ngo wemeze abantu? Icyakora hano we yaravuze ngo muhumure, kuko iyo dukomerekeje ari nayo izatwomora. Haleluya! Weho rebana niyo yagukomerekeje kuko ariyo izakomora. Kandi Imana iyo yagukomerekeje iba ifite umugambi wa mbere wo kwiyamamaza nk'Imana, bwa kabiri nawe ikakwamamaza. Ubu impamvu twirirwa tuvuga ngo Lazaro, impamvu twirirwa tuvuga Dawidi, ni ukubera yuko bakomeretse ariko Imana ikabamamaza nabo bakamamara. Witinya ibyago rero, kuko ibyo byago nibyo bivamo ibisubizo, kandi n'ibisubizo biva mu ibyago. Mujye mwirinda kubona ibisubizo. Hari ukuntu njyewe Imana yandemye, ntabwo njya nishima nubwo wampa ibya mirenge ku ntenyo, sinjya nishima, sinishima kandi simbabara, nkora ndaho ngaho. Kubera iki? Naje guhishurirwa yuko ibyiza nishimiye ari byo bizamviramo ibyago. Kubera iki? Naje gushishoza, mbona abantu bahagarara hano ku ruhimbi, gahagarara kavuga ngo mumpe mikoro nshime, bakayimuha. Umugore n'umugabo ntabamaranye icyumweru kimwe, umugore ati ndashimira Imana cyane ko yampaye umugabo mwiza. Uwo mugabo muteramarana amezi abiri, ubwiwe n'iki ko ari mwiza? Nagukubita uzashima Imana, kuko gushima ni byiza, yego nibyo koko, ariko ukwiriye gushima ufite imbaraga zizahangana n'ibyo byavuye mu mashimwe. Kuko twagiye tubona abantu babonye bari bakennye bashima Imana, ariko bakira kirara mu bagore b'abandi. Ubwo se ubwo urumva ibyo ngibyo, urumva ya mashimwe akava mu ibyago. Nujya ubona icyiza ujye ugishishoza, uvuga ngo iki cyiza aho nticyaba kizamviramo ibibi. Kubera iki? Ngo Pawulo ngo yageze ahantu, noneho ngo bacana umuriro barota, noneho bota imbeho yari ihari rwose, ngo noneho ngo bishimira ngo ko bo mu icyo gihugu ngo babacaniye umuriro, ariko muri wa muriro bacanye niwo wavuye mu ikiyoka. Ubyo ushatse kuvuga iki? Ari ubwo ducana umuriro w'amasengesho, tukawucana tukajya mu mwuka. Hari n'ukuntu mujya muririmba mugakabya ngo muzajya ngo mu mwuka rimwe, ngo muguruke ngo mu kanya gato, biriya ni ugukabya, ngo mube ngo mwarigezemo. Reka da! Noneho ibyo bintu muririmba hazavamo uzakuvuga, hazavamo umuntu agukocoza amagambo, kandi mwari mu muriro. Niyo mpamvu ngubu njyewe nagusengana n'abantu benshi, murasenga mugasenga mukaryoherwa, ariko amagambo akurikira amasengesho icyo ni cya kiyoka kiba kivumbutse mu muriro. Ariko dukwiriye gusenga twihanganira ko n'icyo kiyoka tugomba kugikunkumura. Nta kintu kigomba kudutera ubwoba mu buzima bwacu, nta n'ikintu kigomba kudukanga ngo kiduhahamure. Nari mvuze ngo rero, mu gihe cyose wahuye n'ibikomeye, menya yuko ugiye kuba umuntu ukomeye. Noneho uburyo Yohana avutse mu buryo bukomeye, kuko Yohana avutse papa wiwe ari umutambyi, kandi abatambyi ba kiragiye bari bafite ubushobozi, ntabwo ari nk'abubu, kuko abatambyi b'uyu munsi ntabwo baturirwa, ariko abakera bo bazanirwaga ibintu byose byari amategeko. None urumva bari bameze neza. Noneho ngo ariko umugabo abura umwana, kandi ubuhanuzi bukajya buvuga ngo azabyara. Noneho ngo igihe kimwe aza kwinjira mu rusengero,
ngo kuko ngo mu gihe cye cyo gutamba cyari kigeze, bakinga inzugi begekaho kugira ngo nawe amanza asenga. Ngo nuko maze ubundi yinjira mu rusengero arasenga, ariko ngo amadirishya akinze, inzugi zikinze, ahantu hose hakinze, ngo marayika w'Imana arazahagarara mu nzu mu rusengero. Baramubwira ngo Zakariya we, ngo Zakariya agira ubwoba arikanga, ariko ngo marayika aramubwira ngo witinya, kuko gusenga kwawe kwarumviswe. None nicyo gituma umugore wawe Elizabeth azakubyarira, kuko yamubwira ngo azabyara ntavuga umugore we, arubwo yari kuvuga ati wenda nzabyara ku bana. None aramubwira ngo umugore wawe Elizabeth azakubyarira umwana w'umuhungu, uzamwite Zakariya, uzamwite Yohana. Noneho ngo Zakariya kubera kumenyera ku bintu by'ubuhanuzi no gupinga, aravuga ati reka ibyo bizabaho te, ndi umusaza n'umugore wanjye ari umukecuru. Ngo marayika aramubwira ngo ndi marayika Gaburiyeli uhagarara imbere y'Imana, kuba utemeye amagambo yanjye. Ibyo ngibyo biratuma ugobwa ururimi kugeza igihe ibyo nkubwiriye bizasohora. Ngo nuko ngo asohoka aca amarenga. Abantu ngo bari baraho bose baravuga bati nukuri umusaza yerekewe mu rusengero ibintu bikomeye, niyo mpamvu kuvuga byamunaniye. Noneho ngo baza kubyara umwana w'umuhungu yitwa Yohana, kandi bamubyara bashaje. Bivuze iki? Bivuga ngo nta kintu namba kinanira Imana, ariko mu gihe cyategetswe. Igihe cyategetswe iyo kitaragera ugira ngo byarayinaniye, ariko ntago biba byari byakayinanira, ahubwo ibi bishoboye. Kera ngewe njya mu bintu by'abarokore njya gukizwa, ntago nakijijwe ngo nkizwe ibyaha, si uko ntari mbifite. Nagiye gukizwa, ngiye gukizwa ibibazo. Kubera iki? Ngewe nari ndiho ndi umwana mfite imyaka 16. Noneho icyo gihe nari nabaga mu ruganda rw'inzoga rwenga inzoga, nari mfite amafaranga kugeza ku rwego najyaga nkubita n'abantu kandi bandusha n'imbaraga, ariko nkabakubita kubera ko nabaga mvuga nti nunkoraho abandi basore dusangira inzoga baraguhondagura. Nkakubita umuntu yagira ngo agiye kunyahuka bagahondagura. Noneho naje kuvuga ngo nanjye ngiye kwenga inzoga, nshinga uruganda. Nshinze uruganda, inzoga zanjye zanga gushya. Urumva, kandi n'ubundi n'ahandi ari nge wazengaga. Mu bihumbi 100 nari mfite, naraguze ibidomoro, naraguze n'amazu narakodesheje, nsanga nsigaranye ibihumbi 12. Noneho ndavuga ntambo amafaranga nabonaga, kuko databuja yari yarambwiye ngo ndashaka kugukiza nkakurutisha n'abakozi bahembwa buri kwezi. Noneho amafaranga ku buryo ku munsi nabonaga 3, kandi na pirimusi imwe ya buri munsi yuko ndi umukozi mwiza. Noneho ikintu cyaje kumbaho, nashidutse nsigaranye ibihumbi 12. Ndavuga ntubu rero ubu ngiye kwiyahura, ntandi hantu nzabonera amafaranga, nubu ngiye gufata umwanzuro wo kwiyahura. Noneho icyo nakoze niki, nahise fata umwanzuro wo kugura inzoga z'amoko yose kugira ngo nze kwiyahura ntarimo kumva. Noneho ngura n'ikinini cy'imbeba, ndavuga ntubu ndaza kwiyahura ntarimo kumva. Kinini cy'imbeba ndagifata, ndamanza nywa inzoga ryamye ku buriri. Noneho inzoga zimaze kunsindisha, nkajya numva ndimo kujya mu ijuru ntapfuye, kubera inzoga zabaye nyinshi. Nkajya nzamuka, najya gukabakaba ikinini nkasanga nagitaye pfiriye. Noneho nsinzira ntiyahuye, nicuye ndavuga ariko nubwo ntiyahuye, ariko nubundi niho hahandi hanjye ndiyahura. Nuko ubwo mfungura akaradiyo, hari ikiganiro cyabaga kuri radio Flash FM cyitwa ngo imbaraga z'amasengesho. Ndavuga reka manze mfungure, manze numva ijambo ry'Imana. Naho ndajijwa, wumvishije ijambo ry'Imana ntabagipfuye, byibure yo niyahura ntararyumva. Simfunguye akaradiyo, numva umugabo witwa Pastor Ntambara Emari kwigisha, yigisha avuga ngo uyu mwanya ngo ndi kubwiriza ngo hari umwana muto ngo w'imfubyi ngo ugiye ngo kwiyahura, ngo kubera ngo udufaranga duke ngo yahombye, ngo ariko ngo nareka kwiyahura ngo azaba umugabo ukomeye. Urumva, ngo azaba umugabo ukomeye, ngo azagira amafaranga, ngo azaba igihangange cyamaye. Noneho ndararama ndeba mu mabati, ni wenda uyu muntu yaba yapfumuye mu mabati akaba arimo kundeba. Ndayengereza ncanga ni radio irimo kuvuga
nawe Yesu yaravuze ngo abantu nibanga kuvuga Imana izatuma n'amabuye avuge. Haleluya. Noneho uwo mwanya nibwo nahise ndeka kwiyahura. Njyewe ubundi nari n'umuririmbyi, hari ibintu bitatu numvaga nzaba byo. Icyambere numvaga nzaba umunyamuziki kuko nakundaga hip hop cyane. Nakijijwe n'indirimbo yanjye ya hip hop iri muri studio naranayishyuye. Icya kabiri numvaga nzaba umukinnyi w'umupira nkakinira wenda nka APR kuko narayikundaga. Noneho icya gatatu nkumva nzaba n'umunyamakuru. Nibyo bintu bitatu numvaga nzaba, byose birampfubana. Ubu murabona ingano no mu ikipe y'umudugudu sinakinamo. Urumva hip hop sinayiririmba mu rusengero. Urumva mbese ibintu byose byarancitse, ariko bigiye kuncika Imana ibihinduramwe ibindi bintu. Hari ibintu byaducitse ariko Imana izabihinduramwe ibindi bintu, kandi duhibigirira umumaro twebwe nibigira umumaro isi yose. Haleluya. Imana ihabwa icyubahiro. Aho ngaho ndahava, mva aho ngaho havuye njya gukora muri restaurant. Muri restaurant mpembwa 10,000 kandi narabonaga 90,000 ku kwezi. Urumva noneho nagiye no mu barokore njya gusenga ahantu hamwe, ngiye mu cyumba. Ndavuga ntubu rero ubwo ngiye mu cyumba, ngiye kujya mu cyumba nsigambwiye abo mu rugo ngiye kuzana amafaranga. Njye ntabwo nagiye mu rusengero ngiye gukizwa, nagiye kuzana amafaranga kuko uwo mugabo yari yavuze ngo nakizwa azagira amafaranga menshi abo umugabo. Ndavuga ntubu rero reka njye aho bakirizwa njye kuzana amafaranga. Ntiyamanuka mu ibati umuntu yayama nindaza nsenye amafaranga. Ndagenda ngera mu cyumba, ngeze mu cyumba barandinjira ku muryango twavugaga ibyaha byose ndabirondogora, kandi ubwo ngubwo nta nubwo narinze, ariko byose ndabivuga kugira ngo nibonere amafaranga. Urumva ninjira mu cyumba, noneho baravuga bati dusengera umuntu ugiye kwigisha ijambo ry'Imana. Nanjye ndasenga cyane, ariko ntimumbaze ibyo nasengaga. Mugendemo gusenga umuriro buramfashe, nuko baraza baransengera bandambikaho ibiganza. Noneho baje kundambikaho ibiganza baravuga bati umeze ute? Nindi kworoherwa kubera iki? Baransengeraga umuriro ukaka, nindi kworoherwa Umwe mu bahanuza ari kwiyoberanya, dafite badayimoni bakwiyoberanya. Ati none dukomeze dusenge. Baransengera. Noneho barangije kunsengera, umwe baravuze ati rero mbonye yuko mu babyeyi bakubyaye hari umwe utamenye. Ati nibyo? Ntiyego. Ati mbonye yuko wabaga mu ruganda rw'inzoga. Urumva ambwira ibintu byose, arangije arambwira ngo ibyo nta kindi mbikubwiriye, ngo byari ukugira ngo nkubwire ngo ko nusubira inyuma ukava ku Mana ukajya mu byawe uzahita upfa. None ubwo rero nuko ndicecekera. Arambwira ngo kandi uzaba umuvuga butumwa mpuzamahanga, ngo abantu bazakumva bari mu Rwanda ujye no kubwiriza mu mahanga. Ariko ibyo ngibyo sinabyumvaga, numvaga ari ibintu cyane nishakiraga amafaranga. Ariko ikintangaje nuko natashye nta mafaranga njyanye, ariko njyanye ikimana nshakaho. Haleluya. Kandi ikimana ivuze kiba kirimo byose. Ikimana ivuze kirimo byose. Narasohotse, nkimara gusohoka nuko ndataha, ngeze mu rugo barambaza bati se amafaranga urayazanye? Ntayo nzanye, ariko Imana hari ibyo yamvuzeho. Nuko ubwo ngubwo mva aho ngaho njya gukora muri restaurant, nkora igihe kinini, nabwo barananyambura. Urumva sinahembwa, ariko ndakubwira kubera ukuntu nari imeze, iyo nakoraga muri restaurant nabaga nihisha kugira ngo hatagira umbona. Niyo najyaga gusenga, Bibiliya nayitwaraga mu ikoti kuko abantu barambazaga ngo wabaye umurokore. Ntoya, kugira ngo batagira ngo nabaye ikigoryi, kuko baravugaga ngo iyo abantu bakijijwe baba babaye ibigoryi, ngo baba babaye n'injarwa kubera kugenda muvuga ibyaha. Urumva abadakijijwe baravuga bati iyo wasenze ukaba umurokore uba wabaye injarwa, biba byarangiye. Noneho nanjye mu rwego rwo gushyira ayo magambo ntabwo ndi umurokore. Urumva, ariko nkajya nsenga, ariko abantu nashaka kubabwira ko ndi umurokore. Ariko reka mbabwire, kuba nari nagiye gukora muri restaurant ntibampembe, ntibampa amafaranga, ntabwo byakuyeho icyo nagombaga kuba cyo. Haleluya. Ntabwo byakuyeho icyo nagombaga kuba cyo. Kuba ababyeyi ba Zakariya baratinze kumubyara ntabwo byakuyeho umugambi w'Imana ko bazabyara.
kuba ibintu Imana yavuze byatinda ntabwo bikuraho umugambi w'Imana. Noneho ngo Yohana waravuka, Yohana mwihorere. Imana yari yaravuze yuko yavukira mu murwa cyangwa se mu gace kitwa i Betelehemu. Noneho ariko ababyeyi be ntibajya gutura i Betelehemu, bigira kwiturira i Galileya. Noneho Mariya na Yosefu bajya i Galileya. Noneho ngo umwami witwa Augusto ni umwami w'Abaroma, nibo bakoronezaga Abayuda, ngo ategeka yuko abantu bose bo mu bihugu bagomba kujya kwiyandikisha mu midugudu y'iwabo. Nuko Yosefu na Mariya bari abayibamo mu Buyuda, bafata inzira bajya kwibaruza mu gihugu cy'Ubuyuda. Noneho ngo bagenda batwite, n'igihe cyo kubyara cyenda kugera, kugira ngo ijambo ry'Imana yavuze ngo bazavukire i Betelehemu risohore. Niyo waba uririya umugisha wawe uragusanga. Hari abantu bajya bavuga ngo nguriruka ku migisha. Hari abantu bajya batubeshya turi mu rusengero ngo mwuhirire amasezerano, ngo muyabagarire, ariko ubundi ngo muyavomere. Ubundi amasezerano wayavomerera ute, wayuhirira ute, wayabagarira ute? Kwiki Imana yavuze iba yakivuze. Urumva iki Imana yavuze iba yakivuze. Naho ngo byuhirire bivomerere, ibyo bintu ntabyo muzashobora. Ntabwo muzashobora kubivomerera no kubyuhirira. Sinzi nuko babivomerera, sinzi uko babibagarira. Numva bavuga ngo bibagarire, ngo bivomerere, ngo byuhirire. Urumva kwibaza se uzabivomerera, uzabyuhira. None se urabivomerera ni wowe wabivuze, urabyuhira ni wowe wabivuze. Reka uwabiteye abivomerere, abibagare, anabyuhire. Naho abantu ujya kubibagarira uzabibagarira nabi, uzanarandura n'ibyo kubagarirwa ahubwo. Noneho niyo mpamvu nimba Imana ivuze ngo azavukira Betelehemu, igomba gukoresha inzira izo arizo zose akavukira Betelehemu. Nimba Imana ivuze ngo, urumva bishatse kuvuga ngo rero icyo Imana yavuze ntabwo ari njyewe ugisatira, ahubwo njyewe kiransatira. Ibyo Imana yavuze bizaza bigushaka, ntabwo ari wowe uzabishaka, kuko nujya kubishaka bizagusiga. Yesu ntabwo icyubahiro. Haleluya. Yesu ngo avukira i Betelehemu y'i Buyuda. Noneho ndashaka kuvuga amagambo meza, amagambo aryoshye, ku buryo nanjye Yesu ndasohoka hano amumugisha, kuko mba numva nshaka kumuvuga nkamukabakaba, nkasohoka hano amumugisha. Noneho umva rero, Yesu ngo avukira i Betelehemu, ngo bagezeyo indira mufata, avukira i Betelehemu y'i Buyuda, ngo nta n'amacumbi yari ahari. Kubera icyo atari ahari, abantu bari bagiye kwiyandikisha bari benshi, bari bayamaze, babura aho bamuryamisha. Noneho ngo bamuryamisha mu muvure w'inka, kandi ari umwana w'iki w'Imana, ari umwami w'isi yose, umwami w'ikuzimu, umwami w'isi n'umwami w'ijuru icyarimwe, ariko avukira hehe? Mu muvure w'inka. None wewe uryamye kuri matora ishaje uratera amahane, kandi umwami w'abami yararyamye mu muvure w'inka. Ariko mwaretse tugasenga ko umuyobozi Nepo yavuze ati mushimire Imana, mwaretse tukayishima mu bibaho byose, mureka dushima Imana. Haleluya. Mu buzima bwose turimo tubushimemo Imana, kuko n'umwana w'Imana ubwe yaryamye mu muvure. None reka mbabaza, muri mwari umuntu uryama mu muvure? Hari umuntu urara hanze se ngo byibuze duteranye tumwishyurire arare mu nzu? Byigwenda uko nabiri twayashobora, ntabwo yatunanira. None nimba umwana w'Imana ubwe yararyamye mu muvure, wowe ukaba uri kuryama mu nzu, ubwo ibibazo ufite ni ibihe? Uraryama mu nzu warangiza ngo ibibazo, ngo noneho ngo iri joro sindirenza, kandi uryamye mu nzu. Umwana w'Imana yaryamye mu muvure. Ariko aho waba uryamye hose ntago hakuraho icyo uzaba cyo. Noneho neza ngo Yesu akimara kuvukira mu muvure, habaho ibintu bitatu. Habaho ko Yesu aryamye mu muvure, habaho ko mu ijuru hateranye, habaho ko no mu isi hagiye kuba akaduruvayo. Ngo mu ijuru haraterana, ngo hatuma marayika ngo ajye kureba abanyabwenge, ngo bajye kumuramya. Ngo marayika w'Imana abwira abanyabwenge ngo nimujye kumuramya, kuko hari umwami w'isi yose wavutse, kandi ari i Betelehemu y'i Buyuda, none aryamye mu muvure. Nimugende mwitwaje amaturo kugira ngo mujye kumuramya. Ngo nuko barahaguruka, kandi marayika ngo arababwira ngo ikimenyetso ndabaha ni icy'inyenyeri. Inyenyeri iragenda ibashoreye. Iyi nyenyeri rero n'ubundi niyo Kristo,
kuko narabivuze cyane nta kintu Kristo adasa nacyo, kuko niwe nyenyeri yaka mu ruturuturu. None ngo nuko agenda abamurikiye. None ngo abanyabwenge ngo bageze mu nzira i Yudaya baravuga bati ariko turi abanyabwenge ariko iby'umwuka ntibikatuyobye. None ku mwami avukira ahandi hantu ibwami tukaba turi kurenga ibwami, umwami yaba yavukiye handi ku mwami avukira ibwami. Bati iby'inyenyeri tubivemo twigire kwa Herode, tujye niho umwana yavukiye. Ngo bageze kwa Herode baramubwira ngo umva zana umwami wavutse kugira ngo tumuramye. Herode arababwira turetse n'umwana nta nindi herukamo nta niyavuyemo nta mwami wavukiye. Baramubwira ngo kandi twabonye inyenyeri. Ngo arababwira ngo nimugende mukurikirane iyo nyenyeri, mugende mumuramye, nimumara kumuramya ubundi noneho muze mumpa amakuru. Ngo nuko baragenda basanga umwana uryamye mu muvure yoroshe umwenda w'impinja. Ngo bakimara kumusangamo ngo baramuramya bamuha amaturo ngo basingiza Imana bavuga ngo mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana no mu isi amahoro bayishimira. Nuko ngo bamutura amaturo bavuga uko ibintu byagenze, ariko Yesu we yararyamye hehe? Mu muvure. Kandi ari umwami w'abami ariko aryamye hehe? Mu muvure. Kandi afite imbaraga zose ariko aranga aryama hehe? Mu muvure. Ariko ntabwo byigeze bikuraho ko azaba umwami w'abami. Ndagira ngo manze mbabwire, ntabwo hari umugabo umwe ngo yararyamye ku kidendezi cyitwa Betesida. Urumva akiryama w'igihe kirekire. Umva ibibazo yari afite, ntiyabashaga kwijugunyamo, ntiyari afite n'umujugunyamo. Urumva ibibazo yari afite, ubwe ntiyijugunyamo, ntafite n'umujugunyamo. Ariko ngo Yesu ubwo ahageze aramubwira ngo cyo byuka vuba vuba wikorera uburiri bwawe, nurangiza kubwikorera utahe. Niyo waba uharyamye wamaze igihe abantu barakuvuyeho, ariko Yesu waravuga ngo byuka, nurangiza kubyuka wikorera uburiri bwawe, nurangiza witahire. Yesu yararyamye hariya ariko ijuru ryateranye, ijuru riraterana no mu isi baraterana. Herode ngo none ngo abanyabwenge baramutenguha. Barangije kumutenguha ngo nuko Herode aravuga ngo none ubwo bantengushye sindamenya ugomba gupfa, sindamenya ugomba kurokoka, sindagomenya umwami wavutse uwo ari we. Aravuga ngo none guhera ku mwana w'uruhinja kugeza ku myaka 2 ni mubice n'uwo mwami aragenderamo, kuko uwo mwami aje kunsimbura. Impamvu mubona baturoga nuko batwikanga, kandi wowe ukaba wumva ko ntacyo mfite, ko ntacyo ndicyo. Barandogera iki? We barakuzi, barakwikanze, barimo bakuroga ngo bakwikize. Noneho ngo uyu mwana aravuga ati mumwice. Ngo bica abana bose b'abahungu, ariko Yesu ntiyararimo. Kubera iki? Imana yari yabivuzeho mbere, iravuga ngo izemera itanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe. Izemera ngo itange Etiyopi, itange n'Iseba hapfe ku bwawe. Kumbi hari abantu bajya bapfa kugira ngo dusubizwe. Hari abantu bapfa mu mwuka, bapfa mu mubiri, bako bagomba gupfa. Nk'abantu bashatse basezeranye uzacunga. Hari abantu bavuga ngo ntibakwiranye, ngo ntibaberanye, burya baba bari gupfa. Iyo barimo kubivuga baba bari gupfa. None ngo ntibakwiranye, ngo ntibaberanye, ariko namwe burya ntabwo burya biba ari ukuri koko. Ese wowe wa mukobwa we ntiwize, umugabo ugushatse yarangije kaminuza, urumva ibyo bintu koko bikwiranye? Reka abantu babirwanye nimugihe ntabwo biba bikwiranye. Ariko Imana yiri mu ijuru ikabona birakwiranye, ikabona biraberanye, ikavuga ngo nibibe, abantu bakabirwanya bikabananira. Ariko kugira ngo dusubizwe hagomba kuba hagize abapfa. Niyo mpamvu rero narababwiye ngo mbwira abantu, ndababwira ngo rero nidusenga tujye dusenga neza. Kubera iki dukwiriye gusenga neza? Ntabwo dusanga dusenga nabi. Ngo Mana ngo duhe isambu, Imana sigira isambu. Ngo Mana ngo duhe amafaranga, Imana z'amafaranga irayakura. Imana nta mafaranga igira, Imana nta sambu igira. Umuririmbyi wararirimba akaririmba ngo mu ijuru ngo hubatswe n'amazahabu. None reba abantu hubatswe n'amazahabu ukayibwira ngo iguhe ibitaka irabivanahe, ukayibwira ngo yiha amafaranga irayikurahe. Ahubwo senga tuvuge ngo abatubereye mu byacu babivemo tubigemo. Kubera iki?
nta kazi gashyashya kari mu isi. Urumva nta n'amasambu mashyashya ari mu isi, ahubwo amasambu yacu aba arimwo abandi bantu batarayabo, akazi kacu kaba karimwo abandi bantu, ahubwo dukwiriye gusenga ngo bayavemo tuyajyemo, bakavemo tukajyemo, kuko Imana yabwiye Kuro ngo nzakenyuruza abantu kugira ngo ngukenyeze, kuko nta bami babiri. Kuko Imana yishaka gukora igitangaza, hari uwimanza kwigizayo kugira ngo Imana yavuze ajyeyo. Urumva Yesu nashimwe cyane. Noneho rero Imana ubwayo iyo yagambiriye ikavuga ngo umuntu abicyo agomba kuba cyo, ni aho yaba aryamye aho ariho hose agomba kuhabyuka akajya aho Imana imushaka. Ntabwo kuba Morodekayi yari ari ku irembo ry'ibwami byari bumubuza kuzaba usimbura uwamugambaniraga. Ntabwo Dawidi kuba yari ari mu ishyamba ntabwo byakuragaho ko azaba umwami. Ntabwo Yosefu kuba yari ari mu rwobo byakuragaho ko azaba uwungirije umwami. Ntabwo ahantu uryamye haba habi haba heza hakuraho kuzaba icyo uzaba cyo. Ndagira ngo nkubwire ngo icyo uzaba cyo ugomba kukiyumvamo. Niyo wumva mu gihe cyose uri kumva uri nta kigenda, nta mbaraga ufite, ntacyo uzaba cyo, burya nta n'icyo uzaba cyo, kuko icyo uzaba cyo ukiyumvamo mbere. Burya iyo umuntu yazakira yiyumvamo ubukire kandi akennye. Iyo umuntu yazaba umuntu ukomeye yiyumvamo gukomera kandi atarakomera. Iyo umuntu yumva ari igihanganye, niyo mpamvu uzabona umuntu atangira kuyobora bakamubwira ngo yewe ngo ngwino uyobore. Burya nibakubwira ngo ngwino uyobore amateraniro ujye umenya kuzakomera. Ni kuki baguhisemo babibwiwe n'iki? Burya ujye umenya yuko nawe gukomera ujye uhita ukwiyumvamo, kuko iyo uzakomera ubyiyumvamo. Rero aho waba uryamye aho ariho hose, Imana yambwiye ngo nze mbatangarize ngo aho waba uryamye aho ariho hose ntabwo hakuraho icyo uzaba cyo, kuko umugambi w'Imana uri ku buzima bwawe. Ndagira ngo muhaguruke dushime Imana, tuyibwire ngo Mana, nubwo turyamye mu makuba, nubwo turyamye mu kaga, nubwo turyamye mu bigeragezo, nubwo turyamye mu ntambara, hari n'abaryamye mu byaha. Rega hari n'abaryamye mu byaha, ibyaho hana ariho hose uryamye uvuga ngo nubwo mparyamye Imana yamaze gufata umwanzuro wo kuhambyutsa. Muhaguruke dushimire Imana. Ibyiza yakoze mbifite mwumufa, Imana ishimwe cyane. Ni umfasha mu bintu byose bikomeye, Imana ishimwe cyane. Imibabaro yanjye yose nikwa hindura y'imibabaro ngwana. Imana ishimwe kuko yumva amase. Imana ishimwe cyane. kumana rumfite yumuga. Imana ishimwe cyane. Mu mwanya muto tuzabona umuntu. Imana ishimwe cyane. Mwijura bera bazamurika nk'izu. Yesu bwaza twambika ikamba tumwitegure kuko azagaruka. Imana ishimwe cyane. Reka turambure ibiganza byacu dushimira Imana, nepo adufashe gushima Imana. Yesuwe. Reka twese duhaguruke tuko turarangiza. Iri jambo rije nk'ijambo ridasanzwe ku buzima bwanje, sinzi wewe ngena bimeze. Oh Mana y'ubushobozi, Mana y'imbaraga. Oh uri Imana ikomeye,
uri Imana ivuga igasohora, uri Imana isezerana igashitsa, uri Imana yemeye igateba icyubahiro cyayo, ikavukira mu muvuri, ikavukira mu bwato ahasa nk'ahasuzuguritse, kugira ngo twebwe tuve mu gisuzuguriro maze tucarikanwe n'abikomangoma. Mama, turaguhimbaje kuno munsi Mwana, turagushimiye kubw'ijambo ryawe, turagushimiye kubw'ijambo ryawe Mwami, turagushimiye kuri umwizigirwa, turagushimiye ko wahevye icyubahiro, ko wahevye ubukuru bwawe, ko wahevye ibikomeye ugashigwa hasi kugira ngo twebwe dushigwe hejuru. Ijambo ryawe ratubwira ngo twari abo gupfa, twari abo kurimbuka, nta n'ubuzima twari dufise, ariko ngo kubw'urukundo wadukunze, kubw'urukundo wakunze abantu, ngo bituma ngo utanga umwana uyo nawe yemera cyane, wagayitse cyane kugira ngo je uyu munsi mbaho ndi Mwana. Ndagushimiye Mwami, turagushimiye kubwira ijambo. Umuntu wese yumvise ino jambo Mana, reka rize nk'imbuto itabora mu buzima bwiwe, reka rize rihindura ukubaho kwiwe. Twumvise ngo Kristo Yesu waremeye uravukira mu muvuri, waremeye urasuzugurwa, waremeye ufatwa nk'umuntu atacari kugira ngo twebwe tuba badasanzwe. Mana, turagushima Mana, hari abantu benshi twari twariganyiye, hari abantu benshi twari twarisuzuguye, hari abantu benshi twari twaravuze ngo ntakizovamo, ariko aya masaha uhoraho turagushimiye ko ari imbaraga udushizemo, turagushimiye ko ari aho dukuye, turagushimiye ko ari aho tuzamuye mu izina rya Yesu. Urakoze Mana, urakoze Mwana, watubwiye ngo ntaho utodukura kandi ntaho utotugeza, ntaho utodukura kandi ntaho utotugeza. Mana, ndagushimiye kuri bano bantu bari muri uno mudugudu, ndagushimiye ku ishengero rya Betesida hano hantu Mwami, ndagushimiye ko ari ahantu uri kuradukura, ndagushimiye ko tugaburiye amajambo mazima uhereye ku muvugabutumwa wo hambere, ndagushimiye ko watwigishije Umwami, ndagushimiye ko umuvugabutumwa wa kabiri erega hari ibiko birakoreka, hari uburyo turiko turabohoka, hari uburyo turiko turava ahantu tuja ahandi, hari uburyo turiko turava kuri step ya mbere tuja ku ya kabiri. Ndagushima Mana, abantu ndagushima ko bariko barabohoka biciye mu ijambo ryawe. Mana, turagushimiye, turagukomeye amashyi tugushimira Mana, mu izina rya Yesu, amen.